Reka tubifurize ibihe byiza nshuti bakunzi. Nshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 15 ukwezi n'ukwa 12 umwaka w'2023. Teo wiriwe? Ibeneza mayi. Amakuru. Amakuru ni meza cyane. Twahinduye ibyicaro. Twahinduye ibyicaro. Twagiye muri nature. N'amatopic agiye kuzahinduka. Azahinduka gute se kandi. Kuba twahinduye ibyicaro uyu munsi. Yego. Nasijira hinduka automatically. Kuko uyu munsi Kongo yubatse andi mateka. Yego. Gute se. Imitwe yose. Yose. Ya Theo waruvuze ngo imitwe igera kuri 70 harimo amashyaka harimo imitwe yitwara gisirikari harimo n'indi mitwe itandukanye ese mu byukuri urabona ibintu bidahindutse nibyo nari imbere yo nkubwira ko uyu munsi Kongo yerenye andi mateka atarasanzwe bitwara tubiheruka kera muri za 97 havuka imitwe za MLC za RCD za RCD KML n'ibiki byose ariko uyu munsi byongeye kuza bisa nabyo uyu munsi rero noneho yabaye alliance yego iyi alliance rero yitwa Fleuve Congo Fleuve Congo ikaba yanaremwe n'abantu bamaze kubaka izina muri kiriya gihugu Bertrand Bisimwa wari uyoboye navuga ko ari cyahuza n'umutwe M23 ndetse na nanga uburi mu buhungiro wayoboye seni komisiyo elektorale independant ya Congo akaba ari nawe wanatangaje Tshisekedi ko abaye perezida azi neza ko atatsinze amatora nyuma yabo Tshisekedi aramuhemukira arahunga ashaka no kumuhiga uyu munsi rero wihuje na Bertrand Bisimwa nindi mitwe myinshi hari abavuga 17 hari abavuga nandi mariance byose bikagira 70 kugeza uyu munsi ntituramenya ariko kuri kurazwa nuko kwatangaza bivuga ngo nturamenya ko tumaze iminsi tubikomoza icyo tutakomoje ni ukuvuga yuko M23 igiye kwiyunga n'indi mitwe ariko ibyinshi twarabibabwiye twabwiye ko agiye kuba hari ibiganiro byabaga mu ibanga urumva noneho kuzajya Nairobi kuri ibyo biganiro urumva noneho iyi mitwe itari deklara byari kuba bigoranye urumva ariko mbere ya Nairobi hari inama mbere y'indi nama urumva so ikintu kiriho ni iki rero ni ukuvuga ngo uyu munsi reka tuze kubigarukaho mu kiganiro kirambuye turaze muri update tujye muri update gusa ese ni nduri inyuma yabyo ese ni bimeze gute ni iki bihatse ese Kongo igiye kuba gute yego ese kuki bisotse yego amatora asigaje iminsi 5 ese kuki bisotse nani perezida Tshisekedi bose bavuye abantu bashobora kuganira na M23 moya yarabivuze ese kuki bisotse mu masaha 72 yego ya CCLF ese kuki bisotse ubona umujyi wa Goma wugarijwe uyu mujyi wa Goma wakubitswe rugondo ihene basigaranye ikivugusa no sinzi ikindi na ikintu kiriho nyuma y'amasaha 72 nyuma y'amasaha 72 nimugoroba nibwo twakoze inkuru turavuga tuti ese nyuma y'amasaha 72 ni iki gikurikira urabyibuka yuko navuze yuko muri ibi byumweru bibiri kugeza mu kwezi kwa mbere nta ntambara ihari mu gihugu cya Kongo ariko tugiye kubona udushya urumva gusa tugiye kubona icyo bita udushya yes udushya tujye kugaragara mu byukuri reka twinjire muri update muri update turahera ku ndege ahantu mbonera yuko perezida Tshisekedi asa nkaho wenda yari yatangiye gushuka bamwe asama imbabazi n'iki byose ariko ejo akazahinduka wibuke ko uyu mujenerali bari babitse ejo ko yapfuye numbi numbi yego
wibuke ko ejo bundi yagabije igitero muri Katanga yego wibuke ko bivugwa ko bafite abasirikare baba reserviste babo we na Kabila ibihumbi 2500 yego none bagiye muri Ihuriro ry'Imitwe ya Fleuve Congo yego umuriro raka unazirikane ikiganiro Moise Katumbi ugaragara kuri tele ko afite amajwi menshi yagiranye na RF yaravuze ngo baramubaje batari ko nanabivuze ejo yego nuramuka nimaramuka bibye amatora Tshisekedi agatambuka uzabigenda buti yaravuze ngo parmi les candidats les plus faibles Tshisekedi yego kandi niyibeshe agatambuka yego turagicamo va diviser on va diviser ariko Congo sera divisé ese mu byukuri nawe ni kubibona ukuri nyame bibona ni Tshisekedi ahuye nibibazo nimutareba neza muri iminsi itanu sigaye yego ashobora kurwara umutima bikabuka mugendekera nabe kubera ko icya mbere ari imbere y'amatora yego kandi arashaka gutambuka ku neza cyangwa ku nabi yego icya kabiri yarafite imirwano na M23 itamworoheye icya gatatu ntabwo yigeze yitega ku iki kintu cyavuka kuko yari azi ko azi politiki kurusha abandi yego yizeye abawaginazi yizeye ibiki uyu munsi nyintekereza ko hari ikintu agiye gukora icya mbere ejo n'ejo bundi urabibona vuba urasanga hari imwe muri miliyo mitwe yiretiye ihendahende batimuye gufatanya ni M23 toujours c'est le Rwanda c'est biriya byose byivuga ati none hagiye kuba empire hima ibintu nk'ibyo ngibyo urabyumva muya yarabivuga mu kanya ni ukuvuga ko Tshisekedi nta capacité afite ibyo kujera ibi bibazo ngenekereza kugira ngo Tshisekedi agire amahoro uyu munsi uyu munsi nuko amatora azaba kuwa kabiri kuwa gatatu akareka uwatsinze agatambuka cyangwa akareka Gatumbi agahita aba perezida wa repubulika hanyuma bagasinyana amasezerano nkamubwira ati wane wowe ubutegetsi ndabizi ko nzatsindwa ariko nagusaba ngo uzane n'agakayi kaya de charge kumvikane ibyo utazankorera birimo no kumfunga ukomoshe kuri niyo mahirwe gusa sigaranye ukomoshe kuri iki kintu nsanga iki kintu mu minsi 20 cyangwa 30 shobora kuba kigiye guturikana abanyekongo bari barabuze ubwinyagamburiro urumva uyu munsi abaturage ntago babuze ubwinyagamburiro kuko icyagaragaye cyabyagaragariye kuri rya torero ry'abazarenda ukuntu ryarashwe kwari ugira ngo bakange abaturage ntihagire uvuga none uyu munsi havutse umutwe w'abantu bari hanze y'igihugu n'abari mu gihugu ibi by'umweru bibiri Amerika yatanze yego turi kubyita CSRF harimo game nyinshi cyane ntabwo ari CSRF ubwo ni ari MLF no gutwe gutwe kumurira me explode you hagiye kuba ikintu none se ejo bundi amatora azaba kuwa gatatu ibyo bibi byose kuwa kane uko bimeze tuzaba twatangiye kubibona reka duhamagare Canisius muhamagare reka duhamagare Canisius tumubaze ese ibi bintu ni ibiki urumva ese bafite iminsi ya nyungu urumva ese babitekereje gute sibyo reka turebe Canisius munyarugero Ngiriwe bwana Canisius. Ngiriwe neza.
nitwa Patrick Mashya kuri Bingwa na Magarambe Theodore. Yego yego Mashya. Twabavugisha. Mukanya gato. Mukanya gato. Nta kibazo. Sawa sawa. Ngira ngo urabyiyumviye aduhaye akanya gato. Tugiye kumubaza mu by'ukuri atuvira imuzi. Iby'iki kibazo akafite akanyamuneza. Umvise ko nayo ateye agatwenge. Afite akanyamuneza. Ariko ni mu masaha meza. Ariko reka dushake byanadufasha. Reka dushake n'umusesenguzi muri yaba maître Edison cyangwa n'undi. Kadushake maître Edison. Yeah, adusobanura iki kintu uko akibona. Cyangwa professeur Alexandre, urumva? Turebe icyo abivugaho. Yego. Composer maître Edison. Oya, twaje tumuteguze. Mwiriweho neza. Yeah. Hari amakuru amaze kujya hagaragara, hari ndetse ni na conférence de presse imaze gukorerwa muri Nairobi. Hagati ya Y'Imitwe ya Kongo cyangwa imitwe ya politike yishize hamwe harimo na M23 harimo umopoza nanga n'indi mitwe bagiye batangaza uyu munsi iri muri Sud Kivu Nord Kivu no mu gihugu hose atandukanye murabona muri iki gihe cy'amatora ndetse hakaba hari n'imirwano yugarije noro kivu na sidi kivu na ituri iyi mitwe murabona itaje guteza ikindi kibazo cyangwa murabona ari kije gukemura nagira ngo metre edizo mudusesengurire kuri iki kibazo murakoze cyane icya mbere biterwa n'intego bihaye urabona hari abari basanzwe barwana bafite cahier de charge yabo ariyo M23 ifite cahier de charge imaze igihe imaze imyaka uko ubuyobozi bwagiye busimburana babyirengagiza hakaza twirwaneho ivuga ko ikuruhembe rwa autodefense zo kurengera abantu bugarijwe na genocide rancour hakaza n'abari abo muri turi nabonye zimwizizaho birashoboka ko kwishyira hamwe kwabo kuri uno munsi alave y'amatora bishobora guterwa nuko badafite icyizere processus y'amatora bakavuga ati uko bigaragara n'ubundi nta cyizere cy'ikizima kizava amatora bakihutira kwegerana kugira ngo nimba nta gisohotsemo kizima bafate releve ikindi cya kabiri ni uguhuza imbaraga urabona nimba M23 ari hariya irwana yonyine twirwaneho iri ku rembe rw'umweto y'imidefanda buri munsi none ugakubitiraho na declaration ya Tshisekedi wenyine avuga ko abarimo bica uno munsi abanyamurenge abarimo babatera barimo bakorera ibyo iwe arababwira ngo agiye kubaha imbaraga urumva rero abagwanya M23 ziriya mitwe yose negative niyo tuvuga bariya bazarendo shiramwo ba FDLR shiramwo ba nyatura shiramwo ziriya zose zishaka kurimbura abavuga ikinyarwanda ageze fizi yaravuze kumugaragara ngiwe icyo abasezeranyije agiye kuziha imbaraga iyo myitwa rero iyo programme politique yiwe yo guha imbaraga ba criminel kugira ngo bice abantu numva nayo yaba motivation yo gutuma abantu biyegeranya mu gihe yitwaye nabi mu gihe agiye kurengera bakaba biteguye ikindi cya kabiri bashobora kwishyira hamwe ari garde fou ngo kumwereka ati niurengera ukiba amatora kuko mu bigaragara kuri tere ibyo tubona n'abasesenguzi iyo babona projection y'amatora bigaragara ko Katumbi ashigikiwe ahageriwe bamuhinduru ariko hakaba afite possibilité yo kuba yayiba kira naco ni ka pression namubwira ati fe gaffe uzibeshe wiba amatora kandi bigaragara ko udashigikiwe n'abaturage byajuba mu buryo bubiri icya mbere bitewe na programme yiwe yo gushigikira abarimo barimbura abantu bica abantu icya kabiri niko kuvuga ati aya matora yubatse uburyo bwo kwiba kandi bigaragara ko nta muturage umuri inyuma ahubwo reka tumwereke ko turi hano niyibesha tuzafata ingamba
uyu nanga yari perezida wa komisiyo y'amatora muri Congo ndetse ni nawe wanatangaje ko Tshisekedi yabaye perezida byaravugwaga ko atigeze atsinda amatora birumvikana ko yari kumwe na perezida Kabila uyu munsi yahindutse umwanzi wa Tshisekedi barahuye bahuye na M23 byitirirwa ko M23 ifashwa n'ibihugu bindi byabereye I Nairobi ese kuba byabereye I Nairobi byonyine igihugu kiri muri EAC ndetse abasirikare bacu ntibarumuka amazi ku birenge bava muri mu burasirazuba bwa Congo ibi bintu byo nta kintu gikomeye bihatse murakoze cyane numva nta kibazo Kenya ifite nk'igihugu membre wa EAC kuko ukutandanse waba ufite yose uru muturage wo muri bino bihugu kandi umuturage wo muri bihugu yemere kuzenguruka muri bino bihugu ndankomye nta ndiyewe yitwaje gusa iranga muntu cyangwa ikimuranga no kuvuga kuba bahurirayo bakishira hamwe bagakora ibikorwa byose ni mu birimwe bigize protocole ya yase nuko abaturage b'ibihugu bigize yase bahabwa uburenganzira bwo kwisanzura mu byo bakora byose aho bari hose mu gihugu cyari cyo cyose ico ni kimwe cya kabiri kuri no munsi iriya misho ya EAC yari yahawe yo guhagara hagati y'abarwana kuno munsi tavuga ngo Congo yayishize yarayihagaritse ubu nuwabwira Kenya ngo urumuhuza misho yo guhuza Kenya yari yahawe ndetse na Uhuru ndetse na ziriya ngabo zavuye mu nyumvikane wa perezida wibuke ko Tshisekedi yavuze ngo lewiti bizabyarangiye mu nama y'abaperezida akavuga no kuretira ingabo bikaba byarakozwe n'izitaragenda ziri muri process ni ukuvuga ngo uno munsi tufate Kenya nk'umuhuza kuko misiyo yari yahawe Congo yarayanze irayihagarika iyihagaritse rero wumve ko ari igihugu kimwe n'ibindi ari kimwe n'u Rwanda ari kimwe n'u Burundi ari kimwe na Sud-Sudan kimwe na Somalia kuno munsi ari membre mushasha bwo ntacyo twa reproche ya Kenya uno munsi kuko nta stati yindi idasanzwe ifite muri EAC nkavuga rero nimba abo bahahuriye ari abaturage bava muri ibi bihugu bya EAC bafite ubwo burenganzira bwo kwihuza aho bahuriye bose baba ari abava mu gihugu kimwe baba bahura n'abandi bavuye mu kindi kuko EAC icyo yashakaga nuko abaturage babo bisanzura mu bihugu byayo byose kumva rero aho ngaho nta kintu kidasanzwe kirimo n'ibisanzwe kuba byabaye hari agahenge uyu iri shyirahamwe rya Fleuve Congo nk'uko baryise hari agahenge ko guhagarika imirwano karangiye ejo uyu munsi bongeye ibyumweru bibiri ibiro bya Joe Biden perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari abatangiye kuvuga ko Amerika yaba yarahagaritse imirwano isaba ko imirwano ihagarara kugira ngo ikore iyo operation mbo njyewe uko mbitekereza analize zanjye ni ibintu bitandukanye mu byo twumvise ama declaration formel ou legal yatanzwe na M23 ngira ngo namwe mwakoranye kiganiro bababwiye ko iryo tangazo iyo CCLF iyo ya 72 iyitayizi iyibona mu mamedia gutyo ibindi bihugu byavuzwemo uriya muyaya uhagarariye Congo yaravuze ngo ibyo ntabizi ntabwo bireba Congo ntigeze bigira mu ruhare ikindi bihugu bavugaga ngo bakonsulta u Rwanda bavuga ati natwe rwose nta ibyo ntitubizi bishatse kuvuga ko ibyo biri ibintu biri informel ni ukuvuga ngo tubona gusa ku mamedia nubwo byavuga ngo ni runaka wabivuze ariko na corpus ya texte dufite yabumvikanye yaho basinye usanga ari ibintu biri aho gusa bien sûr hariho diplomasi imwe iri formelle n'indi iri informelle iri informelle ni ivugirwa hariya bakaganira na runaka bakumvikana ariko bidafite force contraignante ni ukuvuga ngo bidafatwa nk'itegeko kimwe n'ibi byavuzwe uno munsi bivugwa ko babahaye ibindi byumweru bibiri wanyereka document donc un texte corpus ivuga ngo
bumvikanye bumvikanye n'uyu uyu yumvikanye iki kandi bavuga ngo na makoro ngo bumvikanye SSLF bashiraho nibyo bagomba kwirinda naho nuko bagomba kwitwara ariko iyo bigiye gusa muri media ati bongeye kwemera ndemera ko habaho la diplomatie diplomatie zimwe zibikorwa en coulisses coulisses no kuvuga influence gusa informel ibyo birashoboka ariko none iyo bidafite ibitasinywe bitari formel iyo bitari formel ubwo ngo nda force contraignante bigira so nka M23 twabwira ngo hagarara yasinye ese ko ngiravuga ngo nasinye wasinye na ni ibintu gusa ni influence informel iyo ngiyo rero nuwayirengaho ntacho bamubaza ico ni kimwe ica kabiri rero kuba twavuga ngo America nibi ikora ibyo kugira ngo isabe guforma ibyo numva bitajyana cyane ahubwo environnement politique yo muri Grand Lac irimo confusion iteye ubwoba ahubwo kuri uno munsi iyo twibanda kuvuga ngo iyo plateforme politico militaire yavutse ihuriyemo bariya bose bari basanzwe barwanira uburenganzira bwabo iriya yo ifite izihe ntego nayo nireke kutugaragarira mu binyamakuru ahubwo niduhe nani yayo ni duhe dokima yayo ni duhe projet de société ni duhe les objectifs ihagurutsije gukora iki niki kibahuje niki basanze bashiramo imbaraga niki bagiye gukemura bazabikora gute ariko ikintu cyo ciza navuga côté positif nuko none muri zijya koze basengularizaga kusengulariza no kuvuga kuzigira z'abantu bamwe nuko hari abandi none bazumvise nimba uno munsi nanga nabo bandi bavuze nabonye bavuga ngo 64 desa 64 ngo acteur politique batavuze no kuvuga ngo koze z'abarya bari baribasiwe basengularizaga ngo ni kibazo cabarunaka noneho e classe politique yabitangiye kucumva bimwe bavuga ati nyabuneka leta niyo yangirije ibintu noneho byaba abandi batangiye kutumva numva ariyo côté positif twafata hariya makuru ariko mu gihe cyose hataraba endokima formel officiel no kwifata avec réserve c'est twari confirma niba bigaragaza déclaration iracaraho nibaze batubwira ati icaduhuje niki ico twahuriyo niki filosofia yacu niki icerekezo niki ico tugiye gukora niki ngira ngo déclaration turayifite hano y'abanyamakuru ikigano bakoranye we kiri kuri iyo declaration nkuko bo babyivugiye nanga na Bertrand Bisimwa iyi mitwe yose yihuje uzirikane ko yari yemeye kuba abazalendo myinshi ubu biragenda bite ikindi cyongeho hari abarimo bavuga batariko M23 nayo igomba kurya iri menge kubera ko iyi mitwe ishobora kuba ije rwihitwa ari intumwa za Tshisekedi bakaza kuyirangiza mu bundi buryo byo murabyumva mute imikino politike ni stage comme tant d'autres ari nunareba na M23 nayo ndi akwishora ma alliance tabarije gukora analyse ari nabo ntibaza ariko nge natekereza ko mu buzima bwa politike tu est possible cyane kinyapa des amis permanents il n'y a même pas des ennemis permanents mais il n'y a que d'intérêt kuri uno munsi pareko reka mvuge pareko niyo numvise pareko ivuka yavutse ari konotasiyo Hutu du Nord Kivu iragwana ivamo na bamwe baja muri leta ingigereyo isa nisheshwe ivukamo nyatura si j'ai une bonne mémoire les résidus pareko bashobora kuvuga ati nubundi on ne plus là reka twisangira bafite imbaraga parce que nous avons été éliminés cyangwa nous avons été ignorés icyo bihari rero kuba haje pareko ataje nyatura ndawurumva pareko yari en voie de disparition yari ignoré ntayo wari ucumva hari yari yavukiye muri nyatura ndumva rero ibyo ni bisanzwe iyi ahantu ubona intere urabitanga kindi M23 yari yubatse yubatse pe yubake kuri za ideologi za ideo zayo yubake kuri cause noble yubake ku makoro formel yakoranye na leta nico yubakiyeho no kuvuga ngo aba abaza bayigana
muri alliance na bemera nono hiya ideo yayo na bemera ziriya mpamvu zabo na hamara rero yo bahuye sukuvuga gusango are turahuye twinjire mu kizu kimwe oya les accords définis les relations wewe je uzanyiki ukorute wewe muri strict ne gute sukuvuga ngo baraje ngo wete baba M23 bose no ni alliance alliance ukuvuga ngo nuko turakora ihuriro bashobora kuvuga ati désormais wewe pareko uje ideo zawe ni zihe iyo zitahuye iyo alliance ntiyashoboka izo ideo zigomba gukonverja iyo zikonverje nono bakavuga ati ubwo impamvu zacu zirimo zihura reka dukorere hamwe ariko muri uko gukorera hamwe naho bakadefinisa bagashiraho de garde fou nukuvuga ngo bashiraho n'uburyo bitazatuma bamwe ba barangiza abandi nk'uko bitekereza tuvuge twirwaneho nabo bivuje ngo muri site kivu habonetse n'abandi taramenya neza twirwaneho ntiyavuga tuvuge uno munsi ya kutumba yaraya barashabisha urumva ya kutumba yaza kaja muri alliance natwirwaneho bigashoboka kuko ariko makana ki twabonye umutwe urimo makana ki uhe uriyaho hariya swat makana ki wibuke nk'amazigi adaheruka kuvuga ntubizi nawe yarabayanguti ashobora kuvuga ati je tdc ibyo nagiyemo nakoraga dore ngiye cyo mpinduye niki ahubwo je m'associe a votre idéo akabasanga ya intere hari igihe abasanga yumvisha impamvu zabo hari igihe abasanga kuko nta mbaraga bafite agiye kurangira ahubwo akajya hari imbaraga nibyo bibiri kumva impamvu zabo akazigirize cyangwa akavuga ati nubundi nta undi ahanjye hararangere kanje hari imbaraga nanjye kujya hari imbaraga kugira ngo nongere niyubake cyangwa kugira ngo niprotege nanjye hari ibyo nabayemo ntagiye mu munyembaraga bashobora kuza kwirepekita kunyira bigatuma bisunga hari n'abaza benshi babona izo eshuwe pour échapper aux responsabilités à venir bakavuga ati reka nanone je fais ndakuyobotse nge numva benshi bamwe bashobora kuza bien sûr bumvishe impamvu z'abagenzi babo ariko bashobora no kuza ari uko nta mbaraga bafite bavuga ati reka tuje muri partisite imbaraga uyu munsi ejo wundi kwa gatatu le 20 ku itariki 20 z'uku kwezi ateganyijwe amatora muri Congo uyu munsi Katumbi aramutse atsinzwe ari amatora ashobora kwiyunga n'aba ngaba cyangwa murabona bizagenda bite ngira ngo navuze iriya koze ya garde fou navugaga ni kuvuga ngo uno munsi bashizeho ihuriro ari ukubwira Tshisekedi ati wibeshe wibe ni wiba nugira icyo urengeraho on est là on va agir birashoboka ni ukuvuga ngo ibo babonye hari imbaraga kele bariya bamenasa n'ibandi M23 mba yiyempoza kuriya akaba ariyo yahanganye na leta kuba baza bariyo bakatangiye ba John Numbi bumvishe nako yatangiye bananga bakavuga ati twebwe turashaka alliance ni ukuvuga ngo ikintu gihari tuje tugusanze kugira ngo dufate position ibe message kubwira uriya ngo natwiba on est là on va agir kandi nono kuko ari wewe watinye reka ari wewe twihishamo bakamusanga nabyo birashoboka ariko hari n'igihe bakumva atakavuga ati ntacyo dutegereje reka dutangire gukorera hamwe kuko duhujije impamvu ya turabashimiye cyane metere imana bamugisha murakoze cyane namwe nyuma yuko tuganiriye n'abatumirwa bacu abasesenguzi Maître Edizo umusesenguzi akaba yarize n'amategeko mpuzamahanga mu by'ukuri avuze byinshi Theo avuze byinshi cyane nibyo ndetse twari dutangiye no kwibaza ariko nk'inyine nk'umusesenguzi wize droit international yego yagerageje kubivuga nawe uko abibona ntavuga ko ari uburenganzira bw'uriya bw'iriya huriro kugira ngo ribeho ni uburenganzira bw'abwira platforme yabo yanagarutse ko kuba byabereye muri kimwe mu bihugu bya EAC na Congo iri muri EAC yego nta kibazo kirimo mu gihe icyo ari cyo cyose nta ufite ikirego uburenganzira bw'abo gukora inama aho bashaka hose
yanavuze ko kuba bahuje iriya mitwe yose yego ari imbaraga zikomeye za opposition Tshisekedi natazitondera zishobora kumugiraho ingaruka zitari nziza tunamubaza impamvu bije muri iki gihe cy'amatora abantu bari kwiyamamaza abakandida bari kwiyamamaza ari benshi aratubwira ati justement nuko bose bari bamaze kuvumbura ko agiye kwiba amatora bihuje na bya bindi twatangiriye cyane ko nanga yakuririya commission ko amatora akorwa uko yibwa arabizi na ubwe yakoze iyo diru twanagarutse no kibazo cyuko kiriya kintu ntiwaba ari umutego amahanga watezwe M23 kugira ngo babone uko bamurangiza cyane ko abenshi muri iriya mitwe leta yari yaramaze kuyigarura iyigira amazarendo aravuga ati muri iriya mitwe yose umutwe ufite experience ya diplomasi na politike ni M23 ati atekereza ko batayihenda bigeze hariya tunamubaza ko bidafitanye n'isano n'iyi n'aya masaha 72 yarangiye ejo ndetse n'aya yandi n'ibyumweru bibiri batanze gusa we yatubwiye ko iryo tangazo ataribona neza ngo risesengure ariko agiye kurishaka akazaribuka muri make rero yavuze ko muri Congo hubatswe imbaraga zidasanzwe mu gihe zikoreshejwe neza zishobora guhindura imitegekere ya Congo completement aha teo ari kindi twakongeraho nta kindi twakongeraho gusa reka dushimire Maître Edison kubwitangiye agira kenshi cyane kuri Bingwa News TV turababwiye ko Kanizi tutabashije kumubona ya Kanizi usi ntabwo twabashije kumubona wenda ari mu mirimo myinshi yari yabitwemereye ariko ntabwo tubashije kumubona kuri telefone icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi tunashimire Hotel La Bella dufashije yaduhaye nature nziza mu byukuri akaba ari service nziza ya bajya service nziza cyane ari nawo twakoreye ari n'ibyumba bisobanuye ya yego ariko nanone tunababwira yuko ushaka camera de surveillance mu rugo camera de surveillance mu rugo rwawe ukareba aho wagiye hose waba wagiye kukibuye waba wagiye cyangwa waba wagiye hehe ukareba ibiri kubera iwawe udahari izo kamera zirahari rwose uyikeneye wahamagara kuri 0788730393 ni nimero yanjye ubwo nakurangira aho wajya ukasangayo izo kamera rwose aho waba uri hose aho waba uri hose upfa kuba ufite internet muri telefone yawe ukurikirana ibiri kubera hehe iwawe kandi ya kamera umujuri yaturutse hariya iramukurikira ifite sensor yagaruka hano ikamukurikira asigaye ukabara wanahamagara ukahamagara aho ngaho muri iyo kamera arimo mikorofoni ukavuga ati ushaka iki ku gipangu cyane agahita yiruka akagenda ngayo nguko rero uzikeneye yaduhamagara kuri iyo nimero tukamurangira aho azikura twasoza Imana iguhe umugisha wikendi nziza asante sa